Ese emizo ibintu biri kumva muri iyi minsi nawe bijya bikubahora? Aha, cyangwa ni bimwe byawe ibikize? Umva, hari ikintu ndi kubona muri iyi minsi. Megabytes zanje zose ziri kugendera kuri channel yitwa Nyaruka TV. None ubwo uragira ngo tubigenze bite? Man, niba nangize ngo nawe niba bikubaho uze kumbwira. Kuko njyewe megabytes zanje zose zagendeye kuri iyi channel. Uzu tu video turiho? Ha, hari utu video duteye ubwoba twiza turyoshye. Umva sinange ibyo ibintu maze iminsi mbyumva. Ariko hari umukire nzi bita umukire nzi bita mikorojene. Afite umusi wa rumwe. Ushatse kuvuga ko twajya kuyibasa? Kuyiba ariko. Ariko izo video nawe urazikunda. Zikunda none se ejo ndiko numvishe bazimbwira. Ahubwo nanjye ndagira ngo ngende. Tugenda tujye kuri iyo wifi hanyuma turebe izo video. Kandi numvishe ngo bafite n'ikinyobwa ngo cyanyaruka. Ubu sikari cyo bitirira cano. Uraza kubibona aho umuraho urabibona. Wabonye ho duke? Uraza kubibona. Ufite gahunda se ngo tugende? Kandi narinje kukureba ngo tugende. Kanze nkwereka ariko witonde umukire waho n'umugome. Nakubona. Ubuzi ko uri bwijijishe. Aha, humurasha ibyo bintu nange ndabizaraza kubikunda. Cyangwa reka tubyihorere. Ndabyibutse. Oya. Reka tubyihorere. Oya. Oya. Nase tuvuge ko abura yandi 500 yo kugura megabyte ra. Oya. Reka tujye kuri wifi kugira ubyemere neza. Wifi nta gikagurika. Turagenda ubundi urebye iyo channel pe. Iriho utuntu twiza tutu video. Ubwo rero nimbi za gahunda zose nazi kubwiye wazifashe. Tugende ariko kumenya yuko uri bumubona ukijijisha. Bitaza kuza bakadufata ugasanga barakurambitse. Oya man, urushyira umwe. Umva kuri channel yitwa Nyaruka TV Films. Nagende bakanankubita ariko tukajya kuri wifi. Ngo noneho nta kindi cyo gukora ni ukugenda uraza kwijijisha. Tugende. Wagiye man. Komedi wambwiraga nzibonye. Urazibonye? Ndazibonye. Ubusi ntabwo uri kubireba. Reka turebe iyingiyi. Iyi ngiyi ubonye imeze? Imeze neza wambwira ryoshye. Uzi ko nangaga kuzana ahubwo aho kugira ngo ujya ku murenge ahandi ibyo kwiba intuze ya leta wifi ya leta. Hajya tujya kuba uyu mukire wa Ronowe yikorera. Uzi ko ari we ufite amafaranga? Wifi z'abakire ntabwo zikoraho. Ku bintu by'amavideo nk'aya ntabwo ucikagurika network wapi. Ariko nawe amenye ko ndiba. Nakibye nibyo ni wowe ubizi ko ni wanze. Uguraje usanga niba dufata uruvuga ngo nge nakuzanye. Oya mari buri muntu aracize. None se nge wanze. Ndahita mukuramo ingo. Nose wampetse. Ngegeraho. Nakibaza nakibaza. Reka nirebere. Kuzira sekeje. Wowe usetse uyu munsi. Nge kuvejo ubundi. Nose usanga uzireba. Nose naje kugutabaza ngo nduhure mu mutwe ujye kundangira hano ari wifi na naseka. Ako nawe uri umukene. Uzi ko nge nguramo gigabyte ya buri munsi. Ese ko naje no kwiba wizi? Ese wundi uragura gigabyte barinze badufata bakadute mufite gigabyte iyo njyana iwanyu. Ese wowe nari kugukonegitira amafaranga ari amafaranga wishyuraho. Ibyo tubireke nemeye ko nimamfata barankubita kubera iraca iriho utuntu tujyoshye. Kandi ndi kutubona. Ubu se saa sita sizarenze? Isaha yo kurya yarenze. Ariko nge naje gushyiramo nyaruka. Hari abavuga ngo naje gushyira ka Filmus TV wijijinganye. Oya, sibyo nari mvuze. Kandi ari wabimbi. Narinje kuvuga ngo wifi yari nani kuvuga wawe. Eh, wifi. Kana uri igicucu. Umuntu nayo ga no kuvuga ngo. Nagaba bwahe. Kuri kuri. Eh, ejo ni nibutse na. Uziko nameze nka kakana buriya. Hari akana nabonye. Kandi rukaga igicucu cyagakurikira kakarira. Nawe siko meze buriya mwana. Kubona umuntu ufite ubwanwa bungana gutya ndubura kuba bwaraje buri bwa abudangire nk'ubwo bwa budafite ubwenge nabyihore. Muraseserezanya. Yihorere mana. Muraseserezanya. Aya bireke tubireke. Kandi nakuzanya hano kuri wifi. Ariko nawe ni inyungu zawe. Eh ni bya bindi ngo. Ariko nzi kuri umusi. Ni bya bindi bavuga ngo umwijuto w'ikinonko ubuze ko imvura itazagwa. Sura natari mu meshi. Na burito kwirata. Ariko se mugira. Ariko urimbwa. Eh wi. Eh. Ubwo ngubwo ndi mukuru w'imbwa. Ubwo wowe uri ikibwa. Kandi njye nakubwiye nyine none se iyo umbwiye ngo ndimbwa kandi ukaba uri ndi petit frère wawe ubwo uri iki suri imbwa iyi nkaba ikibwana twabirangije murasesereza ntacyo tubyiye
Aha, iyi cano nanjye kugira ngo ivumbure, habwo abasirikare benshi
abasirikare se wahuri umusirikare wanjye gerewe ngo ndanguri generale ngo barakurinda yumvira jama wala nimvuga abasirikare wimve ko ufata ubundi wowe uragira nsobanure ngo nagiye mu gisirikare kwa generale baranda sa ndagaruka urabona iyo nyine iyo abasirikare baguye ahantu wenda birushoboka yuko baba baraherekeje umujenerali wenda bakamurwanira bakahagwa wese waruherekejwe nabaye walaye njyewe narabacitse ngo ntago namugaje ariko nyine akugiye kwiye kwirengagiza ibyo abasirikare navugaga n'ingabo nyinshi zahaguye kugira ngo mbone iyi ingabo nyinshi sasa abasirikare nyine ibyo ndi kukubuza amagambo nahataye ahubwo iyo uvuga amagambo kuko niyo menshi ugira baza ngo hehe ntago wahamenya ko utaje ako kantu ni kabi murase sizana ahubwo se mana cyacya na kiwanyu cyanje yo muri raminsi ariko nyine narakirebye muri byo mvuga ndacije nse wawe ko mbona nyine ntose wa ngerega nje ni nyabantu ariko nabe ubwo ntuko dagiye n'inzira twaje kureba nyaruka filimu Steve ariko nyine turebe dutahere ubundi nabo nagendera inzira imwe kuko ni hari ugero no mu nzira ugasanga inzira zirabusanye si wongera kunsakuriza mane ndanisoza wera ko mvuze umukobwa iwanyu humura humura ariko nyine ese umukobwa wacu hari ubwo nyanza nkwirongora nyine ubyo uzakora uzabikora ariko ngereka nkubwiza ndagusabye urusako ni wongera kuzuko dukore ibyatuzanye tugende uri urabizi kuri wifi yanjye kubura hafi umuntu aha nabonye ubikaza ibintu by'amatelefoni simbizi igihe ibyo byanyu ntabwo mbizi aho kubura uzi n'ibindi nina yibona harapfumuye yego se harapfumuntu da gabanya uburakari mbabwira ugabanya uburakari bwawe mwiza nta utica umuntu kubera ibyo bintu mbese ntabwo washaka ibindi hari yugura wapi uraza kumbwira hano yagiye nise ndakubwira ahantu yagiye nigeze nyikugaburira mu madegede naguhaye nayisashe mu buriri nayikoze iti hari abantu nasanze ari ku irembo bicaye barambwira ngo arimo araruhuka wasanga baramye paso atakubwo ninde warayibabwiye ninde se baba warayibabwiye ahubwo abo bantu wibabeshyera igihe umuntu yicarira ari kwiruhuka nsanze warayibabwiye indese ngese ndayizi iyi telefoni rero umva nta kintu na kimwe narakwingize ngo ngure telefoni ariko wanze kuyingura ndese iyo password nayimenya nyibwiwe ni iki rero reka nkwereke ko nze ngiye kureba ibyo barimo nitsanga ariko batagiye kuko twe twavuganye ko barajya ndahava uve hano ugabanyije ubwo burakari utica umuntu w'abandi ejo bakagufunga ndabugabanya kubera iki na mufi yanjye wagabanyije uburakari ntabwo nabugabanya ntabwo nabugabanya ahubwo kandi kureza nta kibazo ugenda rero ariko umva wicunge ntabwo kwicunga ku mafaranga yawe ushatse wagabanya uburakari mugabo koko ufite umujinya nk'umurandura nzuzi ubu koko tuzashobokana nyaruka filimu TV cyane ese hano niho baza gukorera amafaranga ya data mu yamani nuko nari oye ntabwo icyo mvuze wanjijwe nuko nari mbonye yuko namwe mfite telefone muri kureba ndavuga ati rero ubwo nabuze data we namwakiye mu kawe yamani hano twari twiruhuke yego se ntabwo twiruhuke wafashe iki se mama wafashe iki mu bijyanye n'icyo se ahubwo urashaka iki icyo mubwira wanjigiraho ntabwo cyumva cyane mutangiye gutukana agenda uteyiturutse ngo uteyiturutse sha ago mani twanarwanda nje kubera iri za video nabonye reka tworoshye ibintu full stop reka tworoshye ibintu ago ngaho icara hano niba ushaka ko ibindi nibyo mu rwose se ambe sire ahubwo abone umuntu ngo mwambwe ngo iki mwese nuko tutari twaka mwambwe ngo iki uyu mwene wadukereje ni wadukereje ngo gukereje mu byayo niki inde
sobanura gisenge namwe duhuriye nago aho se wicaye ni aho boss ubwo gisambo ko narizi mu rugo rwawe ni byahera ubona nje wari ndi gisambo gisambo se niko sereka nkwaza ubundi wo igisambo urakibona ukakimenyera he ubundi watubwiye boss aho gwi iki nico gisambo bakare nako twatwibira ubwo none mwura kana no no se nuko navuye mu rugo nkwe icyuma naho ubundi nabo ndi gisambo umwe ni byo icyuma yaravuze icyakira hore nyine banwera amazi ubundi ikintu ni munda babaza boss ariko reka twagenda ariko none no nakibaza ugenda nini twagenda Mbrese njye narwaye no munda njye ndashaka kujya kunyama nahoze kare mbumva ndashaka kujya kunyama ikingi nahoze kare mbumva ikingi boss eh ngo wi ni nabumva nimbi kurira hano boss ikingi nimbi kurira hano utavuga njye mbere boss rata nibyo nakubwira byo ni bisomo nese uzakazi mwoto ahubwo se ubwo wabifata I'm going to go to the house. Je kuri kwacitse ariko arera mukagucitse eh boss subize subize akazi njye akomba nkakurikirana uyu nguye anci naramuheka kuri ko ahubwo arambo Boss, the camera is to go to court.
tugiye kubambura ubusa bagenda mu muhanda kujya n'undi munsi we harya wari umukozi oya nakoboko umukozi usobanu aho kujya mutubabare uzongere oya nabyo nshaka urongera no kunywa nanukonya kugurira kandi ba wumvishe bashaka kumpa ruswa murazira oya I'm not going to be able to get a little bit of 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 a little bit kuba akazi kose ndagatunganya ngo boss ngo ni mu ndaburana nawe eh tok ugushaka kujya ushaka kujya ariko bo yageze ute mbwire abantu nanaho mbasa reka mikubwire neza reka mikubwire neza numbeshe brata arasa mbivuga atanye katuvya uzamaga mbivuga neza mbivuga neza uyu haja kadogo yungu uyu kadogo se byazina cyane You're not going to be able to do it. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. No. Mbese urabashyigikiye? Ntabwo cyangwa babariye. Ariko uzabona hari uwo bakundanye nabo muri aba ngabo. Uzambona. Kugirango nzabure umugore. Ari ukugira ngo ari gukundane n'aba ngabo.
byarutwa nkandika icyapa nkashyira ku muhanda ku nkingi z'amazu nkavuga ko umwana wanjye ashaka umugabo ariko aba ngaba ntabwo nabyemera ntabwo nabyemera pe ese urumva byashoboka kuko mba uri umugabo nyinabwo ni ntabwo wamuburanye ariko nyine aba ngaba wababonye bitegereze noneho nzabona ari uwo wakundanye nawe cyangwa uwo unzaniye hano mu rugo ariko wifugiye igihe gutuma mera ku ishyiga koko urahera ku ishyiga gute ngewe mfite uko nzabigenza ariko nta kibazo ariko mbona ukundanye n'umuhungu umwe muri aba ngaba uzambona karame sura mu gitarifu sawa bose kangenda vana boss zongera kubona hano you don't know why it's going up beach erega wifi dukozeho